hari abahanga mu by'imiturire batekereza ku isi hari umubare w'abantu idashobora kurenza mu kuyituraho. Umwe muri bo unigisha imibanire n'ibinyabuzima muri kaminuza ya Harvard muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Edward O. Wilson atekereza ko ubushobozi n'ingano y'isi bitayemerera kurenza abantu miliyari 10 bayituyeho. Mu gitabo yanditse mu 2002 akakita The Future of Life, Gunnar O. Wilson avuga ko aho gutura, ibyo kurya, amazi ndetse n'umwuka wo guhumeka byose biri ku isi bifite ingano y'abantu bigomba guhaza batarenga ni miliyari ziri hagati y'icyenda n'icumi. Uyu munsi turi miliyari 7 na miliyoni 721. Ukurikije ibyo avuga, ubwo hasigaye abantu miliyari zitageze kuri ebyiri, isi kabiruzuye neza neza irafunitse. Abashinzwe igenamigambi ry'isi buri munsi batubwira ko ari byiza kugabanya kubyara. Ubyaye umwana umwe cyangwa se babiri ni byiza, ariko utanabyaye nta kibazo ndetse ni byiza kurushaho, kubera ko ni umusanzu ukomeye ubutanze mu kurinda isi undi muntu w'inyongera uzakenera kurya, kunywa, kwiga, kuvurwa, kugenda mu modoka, gukoresha internet, gukoresha ibyakorewe mu nganda no guhumeka ubwabyo. Ariko ninde wabuza abantu kubyara? Twebwe tubyita umugisha. Uwabyaye tumuvugiriza impundu ndetse tugakora igikorwa cyitwa kumuhemba. Abayakoze akazi katoroshye gatuma hembwa. Bigitangira birashoboka ko abantu babyaraga bashaka gushyira mu bikorwa ibyanditswe muri Bibiliya yera mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 28. Imana ibaha umugisha irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi mwimenyereze ibirimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Kubemera Mana yishobora kuba ariyo yari intego yo kororoka ku isi, gusa nyuma byaje guhinduka. Kororoka bihindura impamvu n'intego. Uyu munsi kubyara no kwagura umuryango atari ukuwagura mu buryo bw'ubwinshi bw'abawugize, ahubwo mu buryo bwo gutuma umuryango udashira ku isi. Nibura mu gihe cyose isi izabaho hakaba hari umuntu wo mu muryango wanyu uyiriho. Nibyo twese dushaka. Kubyara kana kazanzungura ntabwo bivuza kazanzungura mu mitungo gusa, ahubwo ni nakazansigarira ku isi, nakazasigara amaraso yo mu muryango wacu agatemberamo. Iki ni igikorwa kigaragaza kudapfa k'umuntu no kutabyifuza na gato. Buri wese muri twe yifuza kuzabaho iteka ryose. Kubera ko wacu ibingi butabitwemerera, twahisemo gushakira ubuzima bw'iteka mu muryango aho uzasiga ku isi hari uguhagarariye. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Nta kinyabuzima na kimwe kiri ku isi kigorwa no kurera abo cyabyaye nk'uko twebwe bitugora. Mu binyabuzima bibaho byose, ababyeyi b'abantu nibo bagira akazi kenshi mu gukuza abo babyaye bakabakuza mu mashusho yabo. Ariko ni ryari abantu bamenya mu by'ukuri urukundo bakunda abana babo cyangwa babakomokaho? Reka tuvuge ku kurera, tuvuge ku mikorere n'iterambere ry'imibiri yacu, haba ababyeyi cyangwa se abana, kuva ku kuvuka kugera ku kuva ku isi. Twese dukunda abana bacu. Iyi nteruro nta ngufu nyinshi ifite kubera ko ibi ni ibisanzwe. Gukunda abagukomokaho. Iyi nteruro n'inka zirayizi cyane kubera ko ntabwo wapfa kuyikorera ku kanyana. Gusa rimwe na rimwe bisaba ko habaho icyago cyangwa se ikintu kibi kugira ngo tumenye ingano y'urukundo dukunda abadukomokaho. Mu birebana n'ubuzima, abana bacu nibo bahagarariye kudapfa kwacu. Kubaho ubuzima bw'iteka ku batuye isi bigaragazwa no kugira ababakomokaho. Umubyeyi wigeze kubura umwana we muto bagiye nko mu birori cyangwa se ahandi hantu hahurira abantu benshi, akaza gushaka umwana we muto akamubura, uwo mubyeyi azi cyane uburyo mu minota mike ushobora kubona ingufu z'amarangamutima ahuza umwana n'umubyeyi. Nk'izindi nyamaswa zose, ababyeyi benshi bakwemera gutanga ubuzima bwabo kugira ngo ubw'abana babo burokoke. Ababyeyi benshi iyo bagiye ku kazi bagasiga abana babo, abana bararira. Ababyeyi bo nta kababaro bagira kubera ko babazi neza ko umwana asigaye mu rugo ahari umutekano n'umuntu umwitaho wenda. Gusa ku munsi wa mbere w'ishuri, umubyeyi ujyanye umwana we ku ishuri akamusigayo na ubwo atahana agahinda. Gutandukana k'umwana n'umubyeyi igihe umwana agiye ku ishuri turabizi ko atari impanuka. Sosiyete tubamo cyangwa se umuryango mugari wacu usaba abana ko bajya ku ishuri. Buri ruhande yabo umubyeyi cyangwa se umwana ibindi babasanzwe bizi yaranabyiteguye. Ariko ntabwo bibuza buri umwe muri aba ngaba, yaba umwana cyangwa se umubyeyi, kumva adashaka gutandukana n'umwana we. Ibi ntabwo biba ku bantu gusa. Aborozi b'inka bazi uburyo bigora gutandukanya imbyeyi n'inyana yayo igihe inka nkuru zigiye kwahuka. Inyana zigomba gusigara mu ruhongore. Kubera iki mu nyamaswa zose ziba ku isi umuntu ari gukoresha ingufu nyinshi mu kurera umwana? Kubera iki kurera umwana w'umuntu bifata igihe kinini kurusha icyo bifata izindi nyamaswa kurera abana bazo? Byose bihera ku munsi wa mbere wo kuza ku isi k'umwana cyangwa se kubyara. Izindi nyamaswa nyinshi zo ku isi zibyara bitazigoye cyane. Impamvu imwe ni uko twebwe tubyara abana banini ugereranije n'uko tungana.
umubyeyi ufite ibiro 63 abashobora kubyara umwana ufite ibiro 3 ibi ni 5% by'ibiro by'umubyeyi iri ni janisha rinini ku buryo kubyara nta kuntu bitagorana ingurube ishobora gupima ibiro 150 ikabwagura abana bagera kuri 7 buri umwe apima ikiro kimwe n'igice ubwo buri kana kamwe kabagapima 1% by'uburemere bwa nyina iri ni 100% rito cyane ku buryo kuvuka kw'abana b'ingurube bitagorana gusa nanone ingufu z'inyamaswa irimo kubyara nazo zigira ijambo ryo kuvuga kuri iyi ngingo nk'indogobe umuntu ashobora kubyara mu masaha 24 nyuma yo kubona ibise mu gihe indogobe ishobora kubyara mu minota 30 bitewe n'ingufu zayo nyamara indogobe ishobora kubyara umwana ufite ibiro bigeze ku 10% by'uburemere bwayo guhera ku makuru yuko kubyara bigorana umuhangayiko wo kumenya niba uri bubyara umwana utarwaye kandi udafite ikibazo kugeza ku bwoba n'imvune kubyara bitera kubera ko binasaba ubufasha bw'abaganga barenze umwe wo kwita ku mubyeyi no kumubyaza ibi byose bigira umuntu inyamaswa ya mbere ivunwa no kubyara kurusha izindi zose zibaho umwana w'uruhinja iyo amaze kuvuka iba ariyo nshuro ya mbere kuva yabaho atandukanye na nyina akigera ku isi kuzunguza amaboko mu kirere nk'ufite ibyo ashaka gufata bisa naho aba ashaka gukomeza kubafatanya na nyina umubano wihariye hagati y'umwana na nyina aho nta kindi kintu kiba ari hagati uburangiye icy'abaganga n'ababyaza benshi bakora iyo umwana kimara kuvuka ni uguhita bamushyira mu maboko ya nyina bakanamwonsa ni nko kugukura mu bushyuhe bakirinda guhita bakumenaho amazi akonja ako kanya ahubwo bakabanza kukumenaho yakazuyaze ugenda umenyera ubukonje gahoro gahoro mu bice bimwe na bimwe by'isi nko mu Burusiya by'umwihariko muri St Petersburg iyo umwana kimara kuvuka bamuzinga zingira mu bitambaro bakazirika cyane neza umubiri wose bagasigaza amaso yonyine bakabikora neza neza ku buryo umwana yongera kwiyumva nk'aho akiri mu nda ya nyina ibi bituma umwana atarira kubera ko muri we aba yumva afite umutekano nk'uyu yahoranye akiri mu nda ya nyina iki gihe umwana ashyirwa ahantu atari kumwe na nyina nyina nawe agashyirwa mu kindi cyumba cya wenyine adatandukanijwe n'umwana we gusa ahubwo anatandukanijwe n'umuryango we amara iminsi 7 nta muntu wo mu muryango we cyangwa se undi wundi utari umuganga umugeraho ku mpamvu z'isuku iki gihe umubyeyi ahangana n'ibibazo bishingiye ku kubyara atari kumwe n'abantu bo mu muryango we cyangwa b'inshuti ze bamugaragariza ko bari kumwe nawe umubyeyi ahura n'umwana w'amasaha make ku munsi mu gihe agiye konsa igihe kigeze cyo gusezerera umubyeyi ngo ave mu bitaro atahe umwana we bamushyira mu bitambaro byiza cyane bakamwambika nk'aho ari impano cyangwa se kado bakanamuzirikaho twa tugozi tw'imitako tuzwi nka riba iyo ari umuhungu bamuzirikaho riba y'ubururu yaba umukobwa bakamuzirikaho iy'iroze ubundi bakamuhereza umugabo ise w'umwana iki gihe umuryango wose uhereye ku mupapa nibwo bwa mbere baba babonye uwo mwana na nyina mu gihe cy'iminsi 7 yose ishize umubyeyi abyaye umwana avutse bose baba bazi neza ko umwana na nyina bamaze iminsi 7 mu mwiherero ku buryo baziranye bihagije kurusha undi muntu wese azi uwo mwana wavutse mu bihugu byinshi byo mu burengerazuba bw'isi basaba ko umubyeyi yajya ajya kubyara ari kumwe n'abantu be ba hafi nk'umugabo we kugira ngo mu gihe cyo kubyara ubwonko bw'umubyeyi butaza kuvubura ibinyabutabire bituma umwana atavuka neza kubyara ari kumwe n'abantu be bituma ubwonko bwe butuza akabyara neza cyane niko babivuga ikintu cya mbere gishimisha abana bakimara kuvuka ni ukwitegereza no kumenya ku nshuro ya mbere isi nshya baba bagezemo bwa mbere hari abantu bashyira abana babo b'impinja mu mazi menshi nko muri za piscine ariko zuzuye amazi y'akazuyaze abo bana bakoga bakoga nk'uko abantu bakuru boga uko umwana w'uruhinja aba amenyereye gusaza imigeri n'amaboko nanone kandi kubera ko haba hatarashira igihe kinini avuye mu nda aho yabaga nabwo asa n'uwoga ubuzima bwose umwana w'uruhinja ukivuka kimwe mu bintu avuka azi gukora neza ni ukoga mu mazi menshi mu mazi magari uyu munsi niba hari abantu batazi koga kandi ari bakuru bigeze kubimenya ubushobozi bwo koga muri za piscine bukivumburwa mu myaka y'1930 abantu bigishaga koga babwiraga abantu ko koga mu mazi menshi bisa nko gusubira mu nda y'umubyeyi wawe ibyo ukora mu mazi ni nabyo warakoraga ukiri mu nda umwana w'uruhinja bashyize mu mazi bakamufasha gato koga ahita afunga umwuka kubera ko aba ataratangira gukoresha ibihaha bye mu guhumeka hanyuma agakomeza gukanura amaso ubundi agakora ibyo asanzwe akora byo gusaza imigeri n'amaboko kandi kubera ko aba adafite ubushobozi bwo kwiremereza arirekura akoga kurusha abantu bakuru benshi batazi koga umwana w'uruhinja bashyize mu mazi abanyeganyeza ibice by'umubiri we akabikora nk'umunyamwuga kurusha uko abinyeganyeza ari ku butaka mu yandi magambo umwana w'umuntu aba ashobora koga mbere y'uko amenya kubika inda ubu buhanga bwo koga umwana avukana bumara amezi make akivuka ubundi bukagenda bugabanuka
kugeza bukendereye akazongera kumenya koga ruka byize. Koga ntabwo ari bwo ubasha gusa n'ubukomeye umwana w'umuntu avukana. Ubu noneho tuzi neza ko nyuma y'iminota 15 yonyine umwana avutse, mu minota 15 umwana avutse hari ibimenyetso by'umubiri abashobora kwigana. Iyo hari ibimenyetso by'umubiri ukoresheje isura yawe cyangwa se amaboko yawe, umwana arabyitegereza cyane hanyuma akabisubiramo ataramara n'isaha imwe ku isi. Hari imbuga za internet zirimo rwitwa Parenting Counts zandika ubushakashatsi burebana no kurera ushobora gusomaho ibi ngibi. Umwana w'uruhinja avuka ashobora kureba ibintu biri mu ntera itarengeje santimetero 25. Akigera ku isi kenshi ugize ikimenyetso ukoresha ikiganza cyawe arabyitegereza hagashira amasegonda runaka arimo kubibika mu bwonko bwe hanyuma yarangiza nawe akabikora. Iyo usohoye ururimi rwawe arabyitegereza hashira amasegonda runaka nawe akabikora. Muri iki gihe cy'ubukure cyo mu minota 30 y'amavuko nibwo umwana yiga kumenyana na nyina, nibwo bombi batangira kurebana mu maso. Iki gihe ni ingenzi cyane mu kurema imibanire hagati y'umwana n'umubyeyi. Buri nyamaswa yose iri ku isi ivukana ububasha bwo gukora ibintu bizayibeshaho, iby'ingenzi ibizayibeshaho mu buzima bwose. Impamvu umwana w'umuntu avuka azi kwigana ibimenyetso by'umubiri nuko abantu tubeshwaho no kwigana. Twebwe turiga. Indi mpamvu y'ubu bushobozi nuko kuri twebwe abantu amarangamutima ni ikintu gikomeye cyane. Amarangamutima yica amamiliyoni y'abantu buri segonda agakiza abandi. Amarangamutima atunze benshi muri twe. Urwango, urukundo, umubabaro, umunezero, uburakari, ibyishimo. Ibikorwa byose byerekeza kuri ubu bwoko bw'amarangamutima umwana w'umuntu avukana ubushobozi bwo kubikora. Yemeza ko umwana ashobora gutangira kugwingira ataranavuka igihe umubyeyi umutwite atarya indyo yuzuye ntanitabwe uko bikwiye. Bisa naho ubuzima umwana w'umuntu azabamo butangira gutegurwa ataranavuka. Ubushobozi buzamubeshaho arabuvukana ni kimwe n'izindi nyamaswa. Hari umushakashatsi mu by'ibinyabuzima witwa Desmond Morris wamaze imyaka akora ubushakashatsi ku nyamaswa zose zibaho zirimo n'abantu. Uyu mu gihe cyose yabanye n'inguge yazibonye zibyara. Akana k'inguge kakimara kuvuka kaba gafite ubushobozi bw'uko ikintu cyose gafashe karagikomeza ku rwego nta kindi kinyabuzima gifata gutyo. Iyo kakimara kuvuka kagahura n'ukuboko kwawe karagufata ukumva ko kagukomeje koko byanyabyo. Twebwe abana bacu iyo tubahetse turabajisha tugakomeza, ndetse n'abasirimu baba bafite ingobyi za kizungu zituma abana babo batagwa kubera ko batazi gufata cyane. Impamvu y'ibi ni uko ubuzima bw'inguge bwose burangwa no kurira ibiti. Ibifite impamvu zose zo kuvuka izigufata. Izindi nyamaswa zitari twebwe abana bazo bafite uburyo bagaragaza ko batishimye cyangwa se ko hari icyo bakeneye. Umva bacu uko babigenza. Ubu bwoko bw'intabaza tubusubiza mu by'ukuri tutazi niba ikibazo dusubije ari cyo. Niba utamwonkeje ubwo wenda arashonje cyangwa se afite ibitotsi cyangwa se akeneye gukaraba cyangwa se ararwaye cyangwa se umubura muriye, wabonye ukuntu iyo umwana muto arize bamuterura bakajya bamusimbagiza buhoro buhoro bamunyeganyeza gahoro gahoro nk'aho barimo kumuha ibyo twita umunyenga. Biriya bintu ninde wabivumbuye ko kenshi binakora ko umwana agahita aceceka? Ntabwo nzi umuntu wahimbye buriya buryo bwo guhoza abana, ariko ni uburyo bwigana uko umutima utera. Umwana w'umuntu aba yaramaze amezi menshi yumva uko umutima wa nyina utera kubera ko abaturanye nawo. Umwana w'uruhinja hari ubwarira bisa n'ahakumbuye kwa gutera k'umutima wa nyina ryajwi. Umuntu wazanye biriya bintu rero byo kumuzembagiza gahoro gahoro yari abizi neza iyo umwana byumvise asa nkaho yasubiye ahantu yumvaga umutima wa nyina utera. Nabonye ababyeyi benshi baheka umwana arimo kurira bakajya bamukomanga bakamuzembagiza basa n'abizunguza cyane cyane bakajya bamukomangaho. Abazungu banakoze ubwoko bw'udutanda abana baryamishwamo kaba kameze nk'akabase kakaba gakoreshwa n'abashanyarazi ku buryo umwana arira bakakamuryamishamo bakajya bamuzunguza nk'umwicungo bakagaha umuvuduko bashaka umwana agaceceka. Kenshi mwene utu dutanda cyangwa se utubase ukwinyeganyeza kwatwo bagushyira ku muvuduko n'injyana ingana neza neza n'umuvuduko w'umutima w'umugore utwite inshuro 72 buri munota zo gutera k'umutima. Uyu muvuduko iyo uhaye akamashini kazembagiza cyangwa se gasimbagiza buhoro buhoro umwana wariraga ahita asinzira, nawe abashije kuwigana mu buryo gakondo kumwe bamuzembagiza yasinzira. Ku mwana wonka ndetse na nyina ubwe konka k'umwana birenze kumugaburira birimo ikindi kintu cyihariye. Uko umubyeyi n'umwana arimo konsa bareba n'akana ko mu jisho nabyo ubwabyo bikuza imibanire hagati yabo. Nabonye ababyeyi bonsa umwana muto cyane w'uruhinja utaramenya no kuvuga bakajya bamubwira utugambo. Nyuma y'amasaha 45 umwana akivuka aba yamaze kumenya nyina uwo ari we, aba yamaze kumumenya ijwi, impumuro, nawe ubwe muri we
arabyiyumvamo akamenya nyina uwo ari we. Umumama na umubiri we wamaze kumenya umwana uwo ari we. Mu rwego rwo kunoza imibereho y'umwana no kuzamurinda kugwingira, abarengera ubuzima bwacu basaba ko umwana akivuka ko kanya ahita yonzwa kubera ko amashereka yako kanya azwi nk'umuhondo, abari intungamubiri umwana akeneye cyane azanakenera ubuzima bwose. Ntabwo ari intungamubiri gusa, ahubwo guhuza umwana na nyina ako kanya umwana akimara kuvuka binafite inyungu yo kumenyana bya nyabyo hagati yabo bombi. Uku gukoranaho kwa mbere bituma umubiri w'umwana uhita ukurura amakuru y'ingenzi kuri nyina nk'impumuro cyangwa sijwi. Buri nyamaswa yose y'inyamabere ubwo natwe turimo igira impumuro yihariye. Buri muntu wese ku isi yatisize ibintu byo mu nganda nk'amavuta cyangwa se imibavu, yaba yoze cyangwa toze, agira impumuro ye yihariye ku giti cye. Iyi mpumuro ni ibinyabutabire bisohorwa n'uruhu bikaza bihumura kwabyo bitewe n'umubiri wawe, bikitwa feromone. Feromone nizo imbwa zikurikira iyo zishaka guhuza ibitsina. Imperume ishobora kuva mu kagari kamwe ikagenda yiruka izi neza ahantu aherereye imbwakazi, kubera kwizera yose igenda yumva feromone cyangwa se impumuro y'iyo mbwakazi. Umwana w'uruhinja rero yarimo konka cyane mu minsi ya mbere akivuka. Igice cy'ubwonko bwe kibika amakuru y'igihe gito kwa memoire de travail gikurura impumuro ya nyina ikajya mu mutwe, ariko ikajya muri cya gice ubikamo ibintu by'akanya gato bigahita bisibama. Ahangaha ni ahantu ushyira nimero ya telefone iyo ushaka kuyandika ahantu, ukayifata mu mutwe ukayandika, wamara kuyandika ugahita uyibagirwa. Uruhinja iyo rushyize impumuro ya nyina muri iki gice, urwo ntabwo ubwonko bwarwo wihatinza, ahubwo buhita buyohereza mu kindi gice cy'ubwonko kibika amakuru y'igihe kirekire. Ubwonko bwe bukoresha igice cyitwa hippocampe gikora nka imprimante cyangwa se bya byuma bifotora, gihita gifata iyo mpumuro y'uwo mubyeyi kikayibika mu gice cy'ubwonko kibika amakuru mu gihe kirekire, ku buryo n'ejo umubyeyi niyongera guterura umwana we w'uruhinja, ubwonko bw'uruhinja buzahita bugarura ya mpumuro buyihuze n'iyo ngiyo burimo kumva, umwana ahita amenya ko uwo ari nyina, kabone n'iyo nyina yaba yisize imibavu. Ubwonko bwumva impumuro y'umwimerere. Uku kumenyana ntabwo ari inzira y'icyerekezo kimwe, kubera ko n'ababyeyi benshi ababyita hariko bazi igisobanuro cya buri buryo na buri ijwi ry'umwana. Buri uko umwana w'uruhinja arira hari icyo abashaka kuvuga, hari uburyo arira bakamenya ko ashonje, ko aryamye nabi cyangwa se ko arimo kubabara. Abana bose b'impinja batanga ubutumwa bakoresheje amoko atanu y'amajwi mu kurira. Amoko atanu y'amajwi bita universal sounds, bivuze ko ubwo buryo bwo kurira nibwo umwana wo mu Rwanda akoresha, akaba ari nabwo umwana wo mu Bwongereza akoresha, kandi bose bakaba bashaka kuvuga ikintu kimwe bitewe n'ijwi bakoresheje. Bafite ukuntu barira ku buryo ubumva ise rimwe ukabumva bwa kabiri, nyuma y'igihe runaka umenya icyo buri bwoko bwo kurira busobanuye. Hari impuguke mu mibereho n'imikurire y'abana yitwa Priscilla Dustin, uyu niwe wavumbuye amoko atanu yo kurira kw'impinja n'icyo baba bashaka kuvuga iyo barize gutyo. Hey, the first word is ne. Ijwi rya mbere uruhinja rukoresha iyo rushaka gutanga ubutumwa n'ijwi wumvamo ijambo ne. Uruhinja iri ni ijambo risobanura ko rushonje. Iyo uruhinja rutangiye kurira ukumva rutangije ijambo ne, ujye umenya ko ashonje, kandi iri jambo uruhinja rurivuga rutaratangira kurira. Iyo rudahise ruhabwa ibyo kunywa ariko ruhita rurira rutangije iri jambo. Umva uko uruhinja rurira iyo rushonje. Iyi ne uburyo ivugwa bifitanye isano no konka. Inyama zo mu kanwa zivuga ne mu rurimi uko ruba rumeze iyo rurimo kuvuga uku nguku ni nako ruba rumeze iyo umwana arimo konka. Ingingo ishimangira ko uruhinja ruba rushaka kuvuga ko rushonje, ko rushaka konka. Ubundi buryo impinja zirira hari icyo zishaka kuvuga ni ukurira zitangije ijambo awo. Uruhinja ruvuga gutya iyo rufite ibitotsi, ni ijwi rishingiye ku ijwi abantu basohora iyo barimo kwayura awo. Uruhinja rutangira kurira rusohora ijwi rya awo ruba rufite ibitotsi. Irindi jambo rivugwa n'impinja rikaba ari ubutumwa zishaka guha abazitaho ni ijambo he. Ni he ku buryo hayumvikana neza. Ni ubutumwa busobanura ibyitwa discomfort cyangwa se kumva atameze neza wenda aryamye nabi cyangwa se arimo kuvunika. Umva uko babivuga. Iki gihe aba yumva atameze neza bitewe n'uko wenda aryamye cyangwa se ukunda atameze neza wenda akeneye guhindura ibyo wamwambitse. Hari ababyeyi bumva ururimi cyane,
buri wese muri twe cyane cyane abantu babyibushye iyo yicaye nabi hahandi yumva arimo guhumeka nabi hari ukuntu aba yumva yavuga nk'ubikanira iminja nazo iyo bizibayeho zirira mu buryo wumvamo irijwi ryo kuba zishobora kuba zirimo guhumeka nabi bakunda kurira muri ubu buryo iyo babahetse cyangwa se babateruye ukamwiyegamiza cyane ku buryo adahumeka neza impinja zose zo ku isi zikoresha ubu buryo bw'ururimi iyo zishaka kuvugisha abantu bakuru bazitaho ubashije kugira ugutwi kumva buri bwoko bwo kurira n'ubwoko bw'amajwi ajyana n'uko kurira ugahita umukorera kimwe muri ibi twavugaga ahita aceceka buri ruhinja rwose rurize ruba rufite icyo rushaka kukubwira birasa naho umubare w'abantu benshi bo ku isi bakunda abana atari kubabyara gusa ahubwo no kubareba kubaterura no kwitegereza ibyo bakora kubareba mu masura byonyine ibi byakukiye muri twe ku buryo buri gihe isura y'abana ikundwa na benshi muri twebwe ku rwego umuntu ushaka gukundwa no gukurura amarangamutima y'abantu ngo bamukunde nawe akora ikintu kimugaragaza nk'umwana n'isura ye ashobora kwigira nk'iy'umwana cyangwa se akagore ku rurimi nk'abana akabikora ku bwende akavuga amagambo amwe yagoretse ururimi kugira ngo akurure amarangamutima y'abantu bamukunde kubera ko bisa naho abantu bose bakunda abana iyi ngingo inafitanye isano n'amazina abantu bakundanye bitana amazina y'abana uburyo bwo gutumanaho hagati y'abantu bakuru n'abana nabwo ubwabwo bushingiye ku buryo abantu bagiye batera imbere kuva twaza ku isi wabonye uburyo hari abantu bavugisha abana bato nabo bakivugisha nk'abana bagacishijwe bugufi bakagore ku rurimi amwe mu magambo bakayavuga nabi nk'uko abana babigenza hari abashakashatsi mu myitwarire y'abana bemeza ko uko abana bagenda bakura mu myaka imyitwarire yabo igenda ihinduka ishingiye ku gitsina cy'ababitaho hari abavuga ko abana b'impinja baba bari sexiste ni ukuvuga ko baba bafite ivangura rishingiye ku gitsina iyo bakiri bato cyane hashize igihe gito bakivuka baba bakunda amajwi azamuye cyane nka kumwe b'igitsina gore bavuga ibi n'abagabo benshi barabimenye binyuze mu nzira batazi iyo arimo gukinisha umwana muto cyane benshi bareka amajwi yaba asanzwe ya kigabo ahubwo bakigana amajwi mato cyane ya kigore ku isi yose hari uburyo bumwe abantu bahimbye bwo kuganira n'abana bakaganira ibintu biterekeranye bitanafite icyo bisobanuye abana bo ku isi yose iyo bataramenya kuvuga bagira ibintu bimwe bavuga bashobora kuba bazi icyo bisobanuye ariko twebwe abantu bakuru tutazi kubera ko abantu bakuru tutabizi natwe tugahitamo kubaganiriza tubabwira ibintu bidafite ikintu na kimwe bisobanuye mu gutera imbere kw'abantu imibiri yabo yagiye yiyubaka ikanabyara ubushobozi bugendanye n'inshingano zikomeye bagira mu buzima nk'ubu byemezwa ko mu gihe cy'ibitotsi igihe umuntu w'igitsina gore asinziriye kwa kundi asinzira cyane yashyizweyo niba udashaka kumukangura ibyiza ni uko wajya uvuga ikijwi kinini kiri hasi kimeze nk'icy'abagabo kubera ko isi yubatse imibiri y'abagore ku buryo igihe basinziriye cyane ubwonko bwabo bwumva vuba utujwi tuvugira hejuru kugira ngo bajye bashobora kumva abana barira ububasha bwinshi bw'ibintu bizatubeshaho turabuvukana abantu nitwe nyamaswa zonyine zibeshwaho n'imikoranire hagati yazo kubana no gukorana n'abandi nibyo bitugira abanyabwenge kuri uru rwego ububasha bwo kubana no gukorana turabuvukana kandi butangirira mu mikino abana bahimba iyo batangiye gukura n'izindi nyamaswa zirakina ariko zibikora igihe kingana iki twebwe turakina ku buryo n'abantu bakuru ubwabo bagira imikino mu myaka y'ubuto no gutangira gukina ni nabwo buri mwana ahitamo inshuti iki ni ikindi gikorwa kidutandukanya n'izindi nyamaswa iki gihe iyo kigeze nibwo tuba tugiye kugera mu gihe gikomeye cy'ubuzima bwose tuba tugiye gutegeka ubwonko bwacu kwakira ibintu n'amakuru butigeze bwakira na rimwe mu buzima amasomo yo ku ishuri nibwo tuba tugiye gutangira kwiga ibintu mu by'ukuri tutazi icyo bizatumarira kwandika gusoma kuvuga indimi tutavukiyemo buri gihe iyo inyoni ikuze ikava mu cyiciro cy'inyoni y'akana igahinduka inyoni nkuru itakaza amababa y'ubuto ikamera amababa mashya y'inyoni nkuru abagizwe n'amabara mashya abana b'abantu nabo iyo bamaze gukura barahinduka mu miterere twese turabizi buri muco mw'isi ugira imihango ukorera buri muntu uvuye mu cyiciro cy'abana ugiye mu cyiciro cy'abakuru hari aho babaha inzoga hari aho babajyana mu gisirikari hari aho babakorera ibikorwa runaka bibabaza imibiri yabo
kiliziya yo ibahisa karamentu ryo gukomezwa leta ikabahindanga mu ibyo twavuze byose umubyeyi akorera umwana we biba birangiye umwana abashobora gutangira gufata inshingano iki gihe umwana bavuye mu kiciro cyo kugirana isano n'ababyeyi be aho gatangiye kuyigirana n'umuryango mugari societe ubarinjiye mu kiciro aho watabara watwerera wajya mu nama guhera iki gihe ibyo utakoze neza ntabwo ukibibazwa n'ababyeyi bawe ahubwo ubibazwa n'abaturanyi cyangwa se abandi bo mu muryango mugari abantu nitwe nyamaswa zigorwa no kurera ku rwego umwana adakeneye se na nyina bonyine ahubwo anakeneye sekuru na nyirakuru nta zindi nyamaswa zikenera nyirakuru na sekuru ku zindi nyamaswa bisa naho amasano arangirira ku babyeyi gusa impamvu y'ibi byose ni uko abantu ari bo nyamaswa zonyine zitabaho mu gihe cy'ubu gusa izindi nyamaswa zose zibaho muri preza mu gihe cy'ubu zibaho uyu munsi zishishikazwa gusa n'ubuzima bw'uyu munsi ibyejo bibarabejo twebwe rero suko twebwe igihe kinini tukimara mu hazaza tubaho mu hazaza ku buryo tunategura ubuzima tuzabamo nyuma y'ubu buzima turimo uko dukura ingingo irebana no gupfa igenda irushaho kuba iterabwoba.